mbonye magaritse mukomere cyane ubu rero urebo ubu ngubu nahabye rwose bimeze bite mwa mutuye muri zikaritse se sha nanye ndahatuye nyene ariko ntabwo nkunda kuba mama kuraje ni meza akuru urambaza makuru soranze uzo je none umuntu wese uciyeho mubaza makuru uzi se mfite ahe makuru wenda napfushije ego komanda ase ko mbono ufite umunabi umunabi se wombaza makuru uzi uranze amakuru amakuru hega kuno mfite se abantu muri karitsiye okay mwamfasha se base nkagira icyo mbabaza bafawundi ndibuka ndiki ni service no yarwose nashaka kubasa rero service y'umuragiye kugisaga banze mbikwigishe neza nabwo wansife ngo squad uzi ko wajya ngo urankoreshe wawe wajya ngo wamaye akazi mu rugo rwawe kuba wambwiye utumva sister mwadufasha mugagarara tukabasaba service ariko wonsefe wajya mumfita akazi wawe nkora akazi ko mu rugo ariko nawe yoroshye nge ndi korodina yoroshye rwose ubwo ngubwo kuba nkubwiye ko ngambaza makuru ni stress zanyisha umutwe ngamakuru okay nta kibazo ngaho mbaza nta kibazo urabona ari umugabo ndi gushaka se umunyamahanga shoba ko ari nk'umukongomani utavuga ikinyarwanda neza asa gute ajya kuba mu nk'igikara mwamfasha se mukandangira niba mama mumuzi muri zikari akaraza imisatsi se birashoboka umuntu rero ndi gushaka ni umukongomani yumva asa mu nk'igikara ukarazimo imisatsi niwe ndi gushaka akuri imideni se wawe akuri imideni cyabyihorere byihorere yakuriye iki se mwana wewe mfasha gusa mfasha umunyereke njye mure nawe gusa nacyo muragira ngo yarakwambuye nimakura ngira uramike ufite amafaranga ngo yampereze ngiye nkwerekana abankujyane makugeze gutyo ngiye ndamuzi neza none ukurenza wo kumunza icyanzu ufite namafaranga amafaranga mfasha amafaranga uyame ubundi ngiye nkujyane makumwereke igipangu mpita nisubirirayo ukomange bagukingurira wewe binkorere banzume amafaranga wawe binkorere yobore nari sore guhuzana n'ikintu na mumenye mu type gutya munini w'igikarukaraza umusatsi gutya umunyamahanga ngenda mu namukoze mfite mu rugo ngo uramubeshye none se natwaye iki cyawe okay wait reka mbanze mbaze esaramo amakuru bakaza uko gatayo ukaba ukabugeze hano mu ijuru siduhuye ubwiye siduhuye ubwiye ukeneye iki ukeneye iki akazi w'agatayo uri kuza wirukanka mu muhanda ni na makubeli wewe hano ukeneye iki ugiye he utaye akazi wewe reba do ejo mu manda turi gushwana ejo mu manda turi gushwana cyangwa usokana n'abajama wewe warusokanye nande wewe warusokanye na mama wawe cyangwa warusokanye na mushiki wawe iki gisabo cy'umugabo si cyo cy'umugabo cyamaze ariko nari ngo warusokanye n'umugore wawe cyangwa usokane na mama wawe good ngiye kibazo nibaza uyu ni muri gucudika cyangwa whatsapp buri mutsi urahindura cedro wowe umva nkubwire sinasezeranya nawe nta meta yawe nambaye nta murenge twagiye ngomba kujya ahantu hose nkoze iki nshaka ahubwo wowe uzaba ari umugabo ngo ube nk'abandi urumuntu ubusa arimo arirwa guhiga ari uko atababaye amafaranga yanjye faranga wose ugira yayo faranga wewe wamenyereye babandi utegera mu moto bw'igihumbi twa turikorera wawe ngwino hano
Oza yarate misatsi wa karazo wajya ngo wabohesheje urushinge ako ngo ufite amafaranga inda yange irimo umwana akawunga se ngi wawe niko katuma nkubaha ibishimbo ngi wawe kuva kwa mbere byo byagutuma nkubaha niki cyari gutuma nkubaha ariko abakobwa muharabika habika iki okay twebwe umva twebwe turabantu bakunda kawunga pe tukunda kawunga nase umushimire kawunga watekaga wewe uramubwira ngo ukeneye kurya inyama inkoko cyane kujya neza ibindi bitsubiramo salade ketchup mayonnaise ibindi inyama igitoki ibirayi by'ifiriti akabenzi kubizi sa nyama yinga nyama ya koko ifi wowe subiza ibyo umuntu akubaza wowe uri umugabo iwawe ibyo bintu avuga wowe wabiteka n'ese kuki ujya gushaka ariko abakobwa uvuga ngo urumunyamahanga udashoboye urumva no nago ngiye nashatse n'umukobwa yaje ngeraho bunara murunguye mutero araza angwaho rwine angeraho ukungu kuna mutero sinzi je nagutinda utayintera se ndagije mbyumva mbanza wabuze muri kibazo cyane utayinteye reka nkubaze ni mutarayinteye warabuye ku presidence zibaho ngo zambare kuki wakora ngo ni mutarayinteye kuki suhaka Emeline azamaze amezi atanu mu rugo namutendamo amafaranga mutunze abonye nanda akwepa dokasi pepa ishimwe waranabibagiwe abantu bose uhura nabo babaye genetic kwepa isa new utazanye gira izo technique zanyu yo na icyo nkula mu nzu wazabikozeze oyi bose wanje oyi uriya mu kubga muto ya isa new abandi none sorry Jackie amaraporo zo tugiye kugenda tujye kuzamukana iwe ndamubonye nasubire mu rugo agenda tumwenje tunganya hari umutipe itewo wari mushuti wawe wari amafaranga boutique umaje gushiramo ngiye kumureba numviye ikibazo ko yari amamagaye tuganire na Jackie agiye kuma raporo y'akazi dukore ibintu bizima bifatika biri mu nzira ngiza zigoroye turebe nimba akazi kuba tubutse ngenzi kwenda haburaga icyumweru uhembwe ariko special wowe umwitiye umwana akukaguruka mu gihe umwitiye umwana genda wicare mu rugo ko ukenera wakurongorwa umutsi wa mbere uzarongorwa akarongorwa gatatu rongorwa kanurongorwa nimba ari icyo kibazo ufite turakemurwa turakemuka nase uremera ko mbi wawe cyangwa uremera ko mbi wanjye iwawe naguye amafaranga miliyoni genda wishyura inzu na minsi itatu ugaruka wiruka ngo na amafaranga birakwiye hariyoni none se wari uyikuye he wari wahinze hariyoni mbera imfura mbera uzi umuntu ufite miliyoni agira umusatsira agira uyu musatsi ukaraze ngira uko umufasha wagira ngo wabohesheje urudodo nakibaza nshaka kugufasha kandi nkagira uko umufasha urabyemera cyangwa ntabyemera kuko kumfasha niko nshaka kuva kare kumfasha subyumva umbeshe waje ukemura ikibazo cy'abakobwa kwirwa bacanga amafaranga nawe amafaranga zari kuguma yaye ngemera kujya amafaranga yawe ariko mbere na guhaga ya mbere se yangana bi 500 y'imiliyo bayira kankuba umuntu ugira amafaranga ubu ngubu wambara nta no mukanda arangugira amafaranga ubusa niyo amafaranga ra ubu cure byombaye ikariso kandi kandi suri kububuta na kariso yawe ha ndiye sandindushye tabindushye
Gende ndushye. Iyo ndushye mba naraje wawe nka haba ariko gende itunze. Ntabwo ndi babakobwa baza bahubwa ngo bategere moto ngo bahite ikisiba subiza yo gende ikorera. Akubwiye kacha vuye mu rugo ataba mu rugo. Ariko mubwiza ukuri reba ku rugo yige. Ubu gijya ndi yatangiye gukwesikoroka. Ubwo ngo ugiye kubyemera. Ugiye kugenda usubire mu rugo nabwo asize afuze. Umva mubwire nge nago nasezeranye nawe nago ndumugore wawe sinduwisezerano. Ahubwo wempa amafaranga. Nigende nkomeze ubuzima bwanjye. Ibyo kuzi wawe njya kwicwa n'agahunga. Agahunga rago kaza tukaje uzakomeza ukaje wenyine ka kwice cyangwa kaza kurambi wacu twiyona kaunga rero nuko rero wowe inyama akabinzi agafiriti nyama ya koko erego wamenyera abakobwa umva abakobwa bamenyereye umenye abakobwa bajya bicaye iwabo ngere ho sinicaye ibyo nibyishye ibyo nibyishye twebwe turavanga tugiye imiceri tukarya ibirayi bitogosheje fresh akawunga kanarenzaho nakacu gahembuye umuvandimwe yigende muhembe afi hari manager umukunzi ariko manager aje kubaririza yuba ya manager bireke reka kwishayisha uze ubone umpa amafaranga uremera cyo nyene uremera tujye kumureba cyangwa nabugemera turaje kumureba ariko ntuvano unyesikorotse nkuko uhora wese koroka abantu mu bakozi bange na mukozi uranize urubwa kuna bamuhembye tuzo taneze urubwa kano kanya nawe jya mu rugo natwe nzamukane n'uyu muvandimwe genda utunganye ibyo umuntu ati nuko wisuka mukozi twaramwiruka kuko kumwe mutangiye kuza muryama na mucudikana imico mibi naramwirukanye genda turavugana ngarutse muri salo ari amafaranga uyarebe nimba natabye neza uyu utunganye tugire turebe ibyo tujya kugura ibyo byose ukeneye hata mane genda akwishyura yawe wawe oya bi ndamuzi mukanye tujya ari rukanga mite mu buru nagushuka ahubwo ugicungure ko ari buze kugaruka je ugenda mwerekana ugira ikibazo namwana.